kuri uyu wa 17 Ukuboza 2025 ku biro by'akarere ka Gatsibo haberaga inama ibimburira itangizwa ry'umushinga wiswe Beyond Boundaries. Uyu mushinga ugamije guteza imbere budaheza no gufasha urubyiruko by'umwihariko urubyiruko rufite ibibazo by'uruhurirane kumenya no gusobanukirwa ubuzima bw'imyororokere, kwiyubaka no kwiteza imbere. Umushinga Beyond Boundaries uzashyirwa mu bikorwa ku bufatanye bwa Nodoro na LWD mu karere ka Gatsibo bafatanyije n'indi miryango itandukanye izakorera mu tundi turere irimo nka FAWE Rwanda Union of the Blind, Immanuel Girls Initiative ndetse na OIPA. Muri mushinga LWD izifashisha gahunda y'amasenye hafi binyuze mu rubohokero cyangwa se safe spaces, aho urubyiruko n'abangavu bahurira na bamasenye na mukuru w'abakobwa bakaganira ku buzima bw'imyororokere n'uburyo bakwirinda ndetse bakanakumira inda ziterwa abangavu. Uyu mushinga uzashyirwa mu bikorwa mu gihe kingana n'imyaka 3, aho uzibanda cyane ku bikorwa byubakira ubushobozi urubyiruko by'umwihariko abafite ubumuga n'abandi bari mu byiciro byugarijwe n'iheza. Twaganiriye na Marceline Mukamana, umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza muri aka karere ka Gatsibo, ndetse na Mwiseneza Jean Claude uhagarariye umuryango badutangariza byinshi kuri uyu mushinga ndetse n'umusaruro uyu mushinga witezweho kuba wagira. Uyu mushinga watugaragarije ko ubuzima bw'imyororokere bugomba kugera ku bantu benshi, ku rubyiruko rwinshi, ariko noneho n'abafite ibibazo kuruta abandi. Birumvikana harimo abafite ubumuga ndetse n'ibindi bibazo abantu bashobora guhura nabyo mu muryango. Urakoze cyane. Hari undi mushinga ngira ngo wari warangiye muri uyu mwaka wa 2025 wacinzira wari wakorewe muri Rugarama na Gitoki. Kubera iki kuri iyi nshuro hagiye kuba habaho iyo extended hakorwa ibindi bikorwa? Ese kuri uwo mushinga ibyo wari witezweho byagezweho? Yego, twafatanyije neza muri uyu mushinga wa Cinzira, cyane twe cyangwa se abanyagatsibo Rugarama Gitoki bakunze kumenya ku mushinga w'amasenge hafi. Turishimira ibyagezweho. Na muri uyu mushinga wa Cinzira twafashije abana benshi bari barabyariye mu rugo, abana b'abakobwa babasha kwigarurira icyizere, bongera kwiyubaka, bongera gusubira mu mashuri, abandi bajya mu mishinga ibyara inyungu. Ni ikintu cyiza twabonye cyakoze cyane, cyakure mu mirenge ya Rugarama ndetse na Gitoki. Kuba rero tugiye kongera gufatanya na LWD mu kujya mu wundi murenge mu kwagura ibikorwa, ni ikintu twishimira cyane, kandi twizeye ko izi ngaruka nziza twabonye muri ya mirenge ibiri tuzazijyana no mu bindi bice bigize akarere ka Gatsibo kugira ngo turusheho gukumira inda ziterwa abangavu ndetse n'ibindi bibazo bishobora kugera ku bana b'urubyiruko, abana b'abakobwa, abana b'abasore, abana bafite ubumuga bituruka ko badafite amakuru ahagije ku bigendanye n'ubuzima bw'imyororokere. Ni ukuvuga ngo ibyagezweho mu mushinga wa Make Way, dufite urwo rubyiruko rufite ibibazo by'uruhurirane rwagiye ruza mu rubohokero. Harimo abafite ubumuga babashije kubona serivisi zibafasha ku bibazo bashobora guhura nabyo. Harimo abateen mothers bagiye bafashwa, basubiye mu mashuri secondaire bagakomeza na kaminuza. Hari abafashijwe kwiga imyuga, hari abafashe mu bindi bikorwa bibyara inyungu kugira ngo bibafashe bo kwibeshaho ubwabo, abana babo n'imiryango yabo. Hari imibare yagabanyutse muri ya mirenge twakoreragamo y'inda ziterwa abangavu. Ni ukuvuga ngo abana babyara bari munsi y'imyaka 18, mu by'ukuri iyo mibare yaragabanyutse cyane muri Gitoki na Rugarama aho twakoraga. Bigaragaza rero yuko aho tugiye naho umurongo ni wa wundi, no guhangana n'ibyo bibazo bituma urubyiruko rusama inda zitifujwe. Akaba rero ari uwo mujyo n'ubundi dukomerejemo, nubwo umuterankunga atandukanye, kuko muri Make Way umuterankunga yari Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ubuholandi, ariko hano ubu ni Amplify Change. Ariko ibikorwa ni bimwe, abayobozi twafatanyaga ni bamwe, uretse gusa aho tugiye gukorera umushinga niho hagiye guhinduka. Gahunda y'amasenye hafi yatangiye mu mwaka wa 2020 mu karere ka Kayonza mu murenge wa Rukara ku nkunga ya RGBUNDP, nyuma yakomereje mu karere ka Gatsibo mu mwaka wa 2022 mu mirenge ya Rugarama na Gitoki ku bufatanye na FAWE Rwanda binyuze muri Make Way program ku nkunga ya Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ubuholandi. Ahagana mu kwezi kwa gatanu ku mwaka wa 2025 iyi gahunda yakomereje mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Kigabiro ku bufatanye na IHF binyuze muri Healthcare Cycling Project ku nkunga ya IHF Fund. Mu kwezi kwa munani ku mwaka wa 2025 n'ubundi yageze mu karere ka Gakenke mu mirenge ya Gakenke na Nemba binyuze muri Lift Project igamije gusubiza abana mu ishuri barivuyemo ku bw'impamvu zitandukanye ku bufatanye na Cambridge Education ku nkunga ya FCDO. Kuri inshuro kandi gahunda y'amasenye hafi ikomereje mu karere ka Gatsibo binyuze mu mushinga Beyond Boundaries ku bufatanye na Nodoro ku nkunga ya Amplify Change mu rwego rwo gukomeza urugendo rwo guteza imbere ubudaheza, uburinganire n'imibereho myiza binyuze mu guhabwa ubumenyi na serivisi z'ubuzima bw'imyororokere.
Irene Mutijima, RWD mu karere ka Gatsibo.